Eh? Ni byiza. Uvuga ngo udafite umwuka. Ni byiza. Ni byiza niko. Ah, bandi pasiteri koko izi ni ingorane guhura nawe. Uzi ko imodoka bizakugonga? Eh? Imodoka birahita, kuko ufite ibyago. Ni ibiki? Niyo nashaka ngapfa rwose. Ese Upfa. kubaho bimaze iki? Fase ngo uzajye mu ijuru sha. Ko ibyaha bibarenze. Wabaye iki? Si ubundi urambaza wowe urinde? Eh? Wowe urinde umbaza? Njyewe ndi pasiteri Sinangiza. Uranyumva? Wasetsa n'uvuye guta nyina. Guta nyina? Pasiteri Sinangiza. Hari umuntu wari wabona ati umubyeyi yagutaye se wowe umwana? Eh? Umva pasiteri. Umva. Wese ibyo ni ibiki ufite ubundi? Wumva, banza unyumve. Iyi ni imbunda. Imbunda? Iyi ni imbunda. Noneho niba Oya, humura, iyi ni imbunda. Wayibonye? Imbunda y'ibitabo ibaho? Iyi ni imbunda nkoresha hose aho ngenda. Iyi ni imbunda. Nubwo wasanga ufite n'indi mu wenda. Winyongorera, winyongorera. Reka nkubwire, iyi ni imbunda. Hmm? Ntabwo ari za mbunda mvuga za zindi, eh? Za zindi uzi zisanzwe, eh? Iyi ni imbunda ya yindi, imbunda y'ubwoko buzana ubuzima, eh? Buvanamo abantu ibyaha. Urumva, eh? Dore gusiga gusa iyi ishobora kuvanamo ubuzima ugahinduka neza, eh? Gusa na za zindi zo muri Nyungwe ziriya nta n'ibyaha zigira z'abandi, ariko mwebwe abantu mufite ibyaha mwebwe umurareba. Ese pasiteri, hari ibyaha mbonana? Oh, ba, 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 ba. Biragusa, ufite ibyaha bibi ahubwo. Hmm? Urumva, ufite ibyaha bibi byinshi cyane. Umva rero sha, nubwo uvuga ukavuga gusa ukapfa, Umva pasiteri, yasundi umumaro iki kweli? Uravugaguzwa. Izi mbunda, Nakubwiye ko ari za nzindi, eh? Urumva, izi ni imbunda umuntu akoresha kugira ngo ibyaha bive mu muntu. Urabyumva neza, eh? Shetani akuvemo. N'umutwe uri mu Shetani hantu. akuvemo ngusengere. Umva, Shetani pastor, akuve mu umva, matwi. umva, pastor, Shetani umva, akuve umva, hose. pastor. Shetani akuve mu jisho. Umva pasiteri, umva, Shetani umva, akuve mu jisho. Umva pasiteri. Shetani akuve mu munwa. Urumva, shetani akuve mu munwa. Urumva, amagambo yawe ni Umva mabi. pasiteri, umva nkubwire. Ubundi wewe uri mu pasiteri, ndabibona. None se umariye icyo kugira ngo umujyi ugire icyo umarira? Nta kindi kintu umarira. Icyo nakubwira rero, wowe utiriwe ujya kure, eh? Uzansange ku kiliziya njyewe, eh? N'ibyaha byagusigayemo, imyunyu y'ibyaha, insenda z'ibyaha, eh? Ibyatsi by'ibyaha bizakuvemo. Urumva mwa, eh? Urumva? Ndumva, pasiteri. Hita hita, genda ugiye. Reka yewe, ndumva ntameze neza. Wambwiye se icyabaye? Biki? Igihe kirashaka iki? Byagenze bite? Nakubwiye ko ntameze neza, reka ndeka. Dore ibibazo byose ni wowe bitera. Iyo uza kunyemerera cyane gusa, ntabwo ufite ibibazo nk'ibi. Ndabizi, n'umugore wa konfesiyo. Ibyo ntabwo bikureba. Ubwo igihe kinini ni kuki utumva ibi ngibi? Ibi by'urugo ntabwo wabyivangamo. Ntabwo byatuma nsuzugura umugore wanjye ngo muce inyuma. Reka reka, kiragenda. Nyamara umugabo n'uwisubiraho, genda cyagukunda. Ariko sha bose nta kintu uzakora ngo mubone. Kugenda kera kose kubabaye. Bigenze bite se kutambwira? Mbwira sha. Yaranyanze, ariko yibana ngewe mfite ikintu, nta kintu ntazakora kugira ngo nyemere. Ariko si undi kubona yakunaniye, wamwihoreye erega, nubwo afite ibibazo. Sinshobora Ariko kumwihorera. umudamu we. Ah, ah, ntukazane ibintu nk'ibyo, ntabwo namwihorera. Yego mwana. Umuntu se nakora umuntu we? Nyemerera ahubwo ikintu cy'umugusabye uzabifashemo. Nzabigenze gute se? Ntukaba umwana, ariko iyo nzakwereka umukino tuzakina kandi ibintu byose bigakunda. Sawa, nta kibazo, uzabibwira, nimbona mbishoboye nzabigufasha. Wampaye ibyo. Uri iki se wowe? Pasiteri yewe. Pasiteri wuje? Eh? Pasiteri wuje? Pasiteri Sinangiza. Wowe nta kibazo, jyamo. Sawa. Injira. Bose, reka ninjire. Harya ngo nguki? Ugiye he? Ugiye he wowe? Nari ngiye hari imbere. Hari abantu nari ngiye kwigisha. Nta kibazo. Hari abantu nari ngiye kwigisha. Abakozi kabisa ngende pasiteri sinigurisha. Okay, nta kibazo rwose. Sawa. None rero uko biri kose mute tutondera ibi bintu byo gushaka amafaranga. Amafaranga yawe yose azashira. Urabwira ndetse? Si wowe mbwira se? Nabyo sizo ni inshingano z'abapasiteri. Nubwo iri ariko noneho uratangaje. Reka nigendere. Cyangwa uri umusazi. Uri umusazi. Ndasarana nge mfite ibibazo nge. Ese ndasarana umwuka wera? Uyu ni umwuka. Ahubwo ufite uw'ibyaha. Iki? W'ibyaha. Reka mvira mu modoka. Vamo. Soni ngo mfite ibyaha nge. Ni umwuka nkuzaniye. Keretse niba ari uw'imodoka vamo. Uzi ko mushyanuka vayo kuramo imvi vayo. Oya vayo se. Uri guhangarika wowe. Oya hoya. Uzaruka umwuka nawe. Oya genda. Nasoni. Mwiriwe. Bite ko ejo udakomanze? Umuryango ntabwo nawubonye. Oya urinjira nk'uwinjira iwawe. Hano ni mu biro. Mu biro barabaza bagakomanga. Umuryango nawubuze wihishe. Oya subira hasi urebe bazi ukomanga. Nabashaka mwebwe mwese. Twebwe turahari batubwize turebe. Mwiriwe. Kuki bari mumureke? Oya yinjira adakomanze nta mpamvu yo kwinjira nk'uwinjira iwawe. Reka ndakomanga hano ntacyo. Mwari murabwo bwana directeur. Mwiriwe. Mwiriweho? Yego. Mukomere. Muragenzwa n'iki? Ubu hari ubutumwa nabimbazaniye. Muratuzi se? Oya simbazi. Ndabazi ariko simbazi. Icyangombwa nuko gusa nari nkuzaniye. Iyi mbunda nari nyizanye kubera ko muyikeneye. Oya, ntayo dukeneye rwose, amahoro turayafite, none se tuyikeneye iki? Nyamara utayifite. Utayifite azarimbuka. N'udufaranga yari afite tuzashira. Pardon. Si nyamusinyira hano. Bakabura mu kanwa. Wibise. Uranyumva? Utayifite n'amafaranga azamushiraho. Ubwo se yamushira hate? Iyo imbunda n'amafaranga bihuriye. Ngerega ngiye nkubwire rero. Nge ntabwo ngenzwa no gusabiriza nangwa amafaranga. Oya ahubwo ndabyumva ni uganisha. Reka ngo hagati ugende ndabaza ubwo nicyo cyakoze. Oya ahubwo iyi mbunda niyo nari nkuzaniye niba utayifite, uyitware, igutware, ikugenze, uyigenze ku buryo nyine ugomba kugira iki? Ugomba kugira bya bindi bisesuye by'amahoro no kujya mu ijuru azajya mu ijuru. Amahoro ndayafite nicyo kintu cya mbere mfite. Emera ko uzajya mu ijuru ejo bundi. Ni iki cyerekana ko ntafite amahoro? Cyerekana ko udafite amahoro. Ikimenyetso cyerekana ko ntafite amahoro. Ikimenyetso cyerekana ko udafite amahoro. Abakobwa babiri ufite hano. Hari ugiye kugusenyera. Hari ugiye kugusenyera. Zimwe muri filime z'inyarwanda kuri umunyarwanda ndakubwiye bamwe mu bakinnyi ngabo yiswe nde?